ni ihe numwe y'Imana yabayeho kugeza kuri uyu munsi wa none ikaba itarapfa igisubizo ni intumwa y'Imana Isa alayhi salam ni ihe numwe y'Imana Allah ubwe yitiye izina igisubizo ni intumwa y'Imana Yahya alayhi salam ni ihe numwe y'Imana yatumwe ku bantu bose batuye isi igisubizo ni intumwa y'Imana Muhammad alayhi salam ni ihe numwe y'Imana yahawe ububasha bwo gutegeka amajini n'inyamaswa igisubizo ni intumwa y'Imana Suleiman alayhi salam ni ihe numwe y'Imana yavuze ikiva mu nda ya nyina igisubizo ni intumwa y'Imana Isa alayhi salam ubu dukurikiye iki gisubizo cya nyuma ni cyawe garagaza igisubizo muri comment ni ihe numwa yahambwe mu juru rya kane